Akaingia mbele huko ndani. Unafuatilia tu mbele kama. muri ino Kivu turaza kwifashisha umusesenguzi wikurikirana cyane wabita Nyundo, naho muri Sud Kivu turaza kwakira Mike Twirwaneho, natwe tuze kunganira kuri update ziri kuvugwa hirya no hino. Tuvuga update ni icyo wabonye mu mbuga nkoranyambaga, wakiye mu butumwa butandukanye. Dushaka kuba twarangiza no muri Zaire tukajya muri DRC, twava muri DRC tukajya mu karere k'ibiyaga bigari, twava mu karere k'ibiyaga bigari tukajya muri mu byatambutse ku isi yose. Iyo mvuga Zaire rero nkanajya no muri DRC, ntimwumve ko nagize kuko hari Zaire akaba na DRC. Ubwo rero ndagira ngo murabyumva neza. Reka tuze kwakira Nyundo, uzamuke Mike Twirwaneho, turaza kukubaza ari kuvugwa muri South Kivu, cyane cyane ko hari amazi iminsi hari kubera inama ya Pitakwira muri campaign yo kongera kujya kwica abatutsi cyangwa se gukora genocide n'ubundi batangiye mu myaka ishize. Ubwo turaza kukwifashisha nawe kutubwira, kuduha update ziri kuvugwa mu majyepfo ya Kivu. Mu majyaruguru rero turaza kwibanda cyane cyane mu karere kari kuberamo imirwano kuva ku tariki ya 2 kwezi kwa 8 kugeza kuri tariki ariho n'amasezerano cyangwa se agahenge k'amahoro kari kasabwe na Amerika gasa naho karangiye. Nyundo, uratwumva neza? Ndabumva cyane neza cyane Minister. Nyundo, ababyutse abamenyereye kubyuka bajya ku mbuga nkoranyambaga, twabonye amavideo agaragaramo ingabo za Sarambwe mu by'ukuri mu muco wabo w'inkoni, bafite inkoni, bafite intama y'umweru imbere yabo, ndetse mu bintu bitarimenyerewe bari imbere y'igifaru cyangwa se ikintu twakwita brande iteye ubwoba cyane. Twavuga ko ari brande ikomeye cyane. Tukabona amakuru avuga ko bari mu mugi wa Nyamirima. Inyamirima rero ite bayigezeho bamaze gufata ibihe bice, ndagira ngo nabyo urabaza kubitubwira, ndetse utubwire inzira bari kwerekeza, kuko twibutse yuko ari ibice byari bisigagira ngo habe liberation totale ya territoire ya Rucuru. Sukananga niba anyemereye twaguha umwanya noneho ukatuvira imuzi n'imuzingo
kuri update ziri kuvugwa muri Nord Kivu bwana Nyundo. Urakoze cyane bwana Minister, ngira ngo sukana gayi nawe aranyumva, ngira ngo icyifuzo cyawe ntago yagitera kure, ntago yagitera ishoti. Mbere ko ngera iriya ndagaruka kuri iyi ndirimbo ivuga ngo dimba hasi, aho M23 rwose ubu ngubu navuga ngo yarwanye n'isi yose nkuko mu byumba muri ndirimbo, aho bamwe bamaze gucika intege n'igikuba. Ubu ngubu reka mabwire ko Sadek ubu ngubu itakirwana, umurundi ntakirwana, ariko iyi dimba hasi nituruka ku nshinga kudimbura guterura ugaceka hasi. Urumva n'ubu uremera bukomeye cyane. Urumva mupenzi nawe yaje atwunganira update. Rero ntatinze reka mbere sake bwana Muhire na abana yanjye Muhire ndamusoje tabize ko abara ari kunyumva nubango update turazehera sake uyu munsi. Ejo kwa gatanu habaye kwirukana Bazarendo muri sake, babasubiza inyuma bajyana muri Goma kuko babashinjaga kwambara abaturage. Bazarendo ikimara kuhava uyu munsi deke bari baturutse Goma n'ingabo zimwe za leta. Bwana Minister babaye nk'abatembera ngo barakureba uko hameze, bamwe babanyase batwarwa mikono. Ubu ngubu bakaba bari mu maboko atari yabo, hari ahantu baberekeje mushaki. Ubwo mu kanya nahoze ndi kubireba abaturage bari gutabaza terekada, bose babatwaye babajyanye rwa mikono, nta n'isasu ribaye. Ako nagashya M23 yadukanye ko gusigara none nta gupfusha isasu ubusa, ahubwo wa wundi ari kumunyata ukagenda umutwaye ku bitugu. Mbere yuko ako ngako karagaciyemo gato ngira ngo mbabwire ubukaka n'ubuhangange bwa M23 bwo kudimba. Ndagaruka gatoya ku bice nangwa se kuri localisation ya hari ahantu M23 yarwaniye. Reka nze ndebe aho nari nabyanditse neza, mpasobanurire. Nubango ahantu barwaniye ni muri sheferi ya Bwishya muri groupe Mayabinza. Nubango niyo yonyine yari sigaye kugira ngo M23 byuzuye igice nangwa se territoire ya Rucoro yose. No kuvuga ngo barwanye Giseguro, barwana Katoro, barwana Katwiguro, barwana Kisharo, Makoka, Shabafu, Kasave, Kahito, Sarambwe, Kamukware, Buramba, Nyamirima, Kumoski. Bwana Minister uranyumva? Gatanu kuri gatanu bwana Nyundo. Aha, utwo duce ko ari 13 nitwo twabereye mw'imirwano, kandi urumva ko ari ahantu habi nini. Uzi ko nani groupement ukuntu bingana nayo aba ari nini cyane. Ufashe nka groupement ya Matanda, ukafata groupement ya Kibabi, ukaza ukafata groupement ya Mokoto, aba ari ibice binini cyane. Noneho kugira ngo bara abasore bacu bahafate, urumva ko biba bisaba imbaraga nyinshi. Agashya kabaye nuko navuganaga n'umuntu waho, sinzi niba waje kubona handi duhurira amafoto nashizeho kuri rwa rubuga, aho yambwiye atereka dusige turwana n'abarwanira ku mamoto. Urumva icyo bishatse kuvuga? Uracyumva kurwana n'abarwanira ku mamoto? Yego. Ubwo nuvuga ngo nukurwana n'umuntu uregetse udafite gahunda yo kurwana aho kubera gushya ubwoba. Noneho nje kumviriza haro natere cyumvirizo haha ni muri za mbuga nkoranyambaga z'abanzi zaduye, aho bavugaga ati twabera niho twabona M23 irasa mu buryo budasanzwe, yatorashije igifaru cy'ikoranabuhanga cyakindi batse Sadek Saki. Ngira ngo mwarakibonye aho Sadek yigambaga ko ntacyo bafashe, ahubwo ko bagiteke kwanje ko giye kukizana. Uyu munsi rero nicyo bakoresheje barasa Nyamirima. Twibuke ko Nyamirima iri hagati aho ngaho, twibutse ko kuba mu yayiste bahise bavuga ko ari igifaru cyo muri Uganda. Oya, ntabwo ari cya Uganda rwose, katubikiriyaringe kira gifaru. Abamuyayiste bo bavuze ko ari igifaru cyo muri Uganda bwana Nyundo. Niyo mpamvu turatubwira ngo tutange update n'abaki amakuru nk'ayo ngayo, ubahe umucyo kuri iyo ngingo. Abakibonye ngira ngo murakibuka kiri guca ku nturo, hari umusore uvuga ngo mbeko gitwaye kidafunze. Ngira ngo murabyibuka mwese. Icyo gifaro nicyo bakoresheje, kandi twibuka ko kira gifaro gifitemo system ikoranabuhanga yo kuyobora drone z'intambara zimwe zitwara zira drone bita kamikaze, imwe igenda itwaye igisasu nayo irwaye igaturika. Nuba ngo ifite ikoranabuhanga rihambaye kira gifaro cy'abanyafrika South Africa, kuko murabibuka kuntu cyabavugisha amagambo menshi cyane. Icyo gifaro rero nicyo bifashishije bari kurasa zira ntera hamwe ziri hariya. Reka mparebe aho nabyanditse, baranyihanganira gatoya mbanze mpashake mbabwire aho barasiwe.
nubango aho ngaho hari ibirindiro bikuru bya Rudurunana. Bwana Minister, nubango Rudurunana niyo hari FDLR, iyo FDLR ikabana n'abandi barwanyi bitwaga FFP niyo bita Wazalendo. Abo uko bari bahari ni igice bari barigaruriye kuva kera mu myaka igeza kuri 30, aho na leta ubwayo itigeraga ihagera kuko hari mu biganza by'iyo mitwe, kandi iyo mitwe twibuke ko ikomoka kuri FDLR nyirizina ko bagiye yiyomora, nabo baragenda nabo bajya gufata agace kabo ko muri Kongo. Nubango ako gace kabinza rero ngo niko konyene kari gasigaye kagenzurwa n'inyeshyamba zifite inkomoko mu Rwanda. Ariko uyu munsi reka mbabwize ukuri ko intare za Sarambwe zamaze kuhagera kandi zashinze ibirindiro, aho mwaje kubona mubona intama nkuko bari babivuze yari ritabaye iri kumwe n'uramufande mukuru ukomeye cyane, ngira mwese mwamubonye 03, akaba ari wari uyoboye rura rugamba. Rero kuraje twavuga ngo intare za Sarambwe zikomeze songe zijye mbere, nubango igice cyari gisigaye nta kindi kiri mu nyuma usiye gukomeza hepfo y'amazi, ahandi no kumpaka wa Uganda. Aho ngaho 03 wari uyoboye rugamba ni colonel ni generale, nk'abantu b'abasivile tutazi ibintu bya kurusayine buriya bishatse. Bwana Minister, njya nanga kwiteranya n'abasirikare bose mbita bafande kugira ngo ntazamugira generale akiri colonel, naba namugira colonel yabaye generale. N'uyu musivile Minister amenye ko ntaruye kuri front line. Urugamba rwajya bararanka. Uramenye utaziteranya n'abafande bose ujye ubita bafande, kuko niho uzaba uhagaze ahantu heza hanyaho umurongo mwiza. Keza ko bitafande kwanga kwiteranya n'abafande rwose. Sawa rero Bwana Minister, nuvuga ngo twabibonye ibindi ngira ngo mvuze uduce twose twamaze kwigarwa na M23. Aho ngaho umuntu ukurikirana iby'urugamba, birumvikana ko ibi ni ibice byari byihariwe na FDLR cyangwa se byaba byarahohojwe na FDLR. Niye mpamvu M23 yari yarakikiye bino bice ikamanuka za Rwindi kageza Kanyabayonga, ibice byari bihatikiye mu buryo bugaragara? Twibukiranye ko biriya bice biri hepfo za Kiwanja ku birometero 16 uvuye Kiwanja. Nuvuga ngo ibyo bice biri ku mupaka wa Uganda, ni ku ruhande rumwe werekeza ku boda nangwa se ku mupaka. Impamvu basa nk'abahakikiye uri kumvikana Minister. Minister egera wa mutamakazi wawe wa mukenyezi wenda urebe ko abona connection, kuko ndumva usa nkaho wegeye kureye kandi ntabwo munyumva hano. Aho turakumva Bwana Minister, uregere uwo mutambukanyi wawe, ndabizi neza ko ari ujye tumubona connection, wihangane. Yes, narimbaje nti ese ibi bice byari byarigariwe na FDLR imyaka hafi 30 nkuko wari ubivuze, ubona ko mu by'ukuri ni ibice biri hafi ya Kiwanja, kandi Kiwanja maze iminsi igaragara nk'ari umugi watejwe imbere na M23. Niye mpamvu ibi bice barabiretse bakakomeza za Rwindi bakageza Kanyabayonga ndetse bakamanuka muri za Rubero? Bwana Minister, nkuko mubizi M23 ntago ijya gufata ahantu hatari impamvu. Nuvuga ngo nkuko mubizi ijya gufata Rubaya, n'abaturage batabaje bavuga ko bamerewe nabi, bazambijwe na bura butegetsi bwa Kinshasa, bahangayikishijwe na zirangabo z'abarundi. Icyo gihe M23 hagurukanye ngoga itabara bara abaturage. Mu by'ukuri Bwana Minister, niwe wabonye amashusho, wabonye uburyo abaturage bishimye, bishima cyane kubwo kubona intare za Sarambwe zisesekara muri mugi, aho mwabonye abana, abagore, abasaza, abagabo biruka mu muhanda wose babyina. Nukuvuga ngo nibo abaturage nibo kabutosa kugira ngo M23 igere hari ahantu kugira ngo nayo ibatabare ku mahoro ari Kiwanja nayo bayasogongeraho. Bwana Minister, ku muntu utazi geography ya karere, umuntu afite Nyamirima, harabura iki ngo Ishasha habe habohowe nabo mu gihe nkuko twagera mu gitondo ntabwo ejo ku manywa cyavuyemo, kuko nuba wakaze hari ya Nyamirima nangwa harakora Buramba
ni hatoya cyane, ni ibirometero bikeya cyane ugereranyije naho bari ubu ngubu. Twibukiranye ko M23 iraye ku ya Buramba niho bari. Hari nabo turi kuvugana mu kanya bariyo barakumbwira ati ubu ngubu twabonye ariko abapolisi ndetse n'abaturage bigaragara ko bafatije n'abapolisi ndetse na Wazalendo bamwe batangiye guhungira muri Uganda. Bivuze ko wenda bashobora kuba bafite amakuru y'uko intare za Sarambwe zageze mu marembo ya no kuvuga bwana Minister, Buramba iyo yavuyemo nuvuga ngo Shasha yigomba kwivanamo. Umvaga bavuga ngo nibafata Gicanga Mweso biraba byoroshye kwikuramo. Nuvuga ngo hari ibirindiro bikomeye cyane ni Haraburamba, niho hari ibirindiro byinshi twumvikane byinshi n'udusozi twinshi twari dukikije Haranyamirima. Nuvuga ngo niho hari ibirindiro bikuru bikomeye, akaba ariyo mpamvu iyo havuyemo n'ahandi ari ugenda bamanuka. Kandi nuvuga ngo iyo uvuye aho ngaho Ishasha nta kindi gihari usibye amazi ila Rake Nare Edouard, ngira ngo niba ntibeshye ya Rake Edouard niyo ifunga umupaka wa Shasha, ahandi hose n'amazi. Kandi twibuke ngo iyo afunze aho ngaho uwo muhanda usigaye no kujya Butembo umanuka ukunzinga ugabafashe Grand Nord yose wageze Butembo, nta kindi kiba gisigaye bwana Minister. Urakoze Nyundo. Tunibutsa ko mu by'ukuri ako gace nibagafata cyangwa se nibakabohora Rucuru cyangwa se territoire Rucuru iraba igiye mu ko intare za Sarambwe 100%. Cyane rwose nkuko bivuze uri mukuri kuzuye 100 karenga kurindi, kuko nuvuga ngo territoire ya Rucuru iraba ibohowe. Abantu bari baratataniye hirya no hino, ngira ngo ngewe iyo ngiye gusoza update nyamabwira ngo abaturage nibagaruke mu byabo kuko amahoro arahari arahinda, bafatanye n'abandi kubaka igihugu cyacu, kubaka igihugu cyabo, kuko nta wundi muntu uzakitwubakira usibye amaboko yacu. Mbashishikariza n'abandi bakiri hirya no hino bagifite imitima yinangiye ko wenda n'igihe nikigera bakomeze babeyo, tuzagerigana nabo kubajyana mu ngando, natwe wenda tuzashinga mutobo y'iwacu tore ko twabanangura tukabakoramo uburozi bubi bagiye barya. Ariko murabona n'umuganda wabaye uyu munsi, bwana Minister ntawe usimbutse wabare Kiwanja, aho abaturage bifatanyije n'intare za Sarambwe mu kwikorera ibikorwa remezo, basukura umuhanda, basukura umugi wabo. Ni ikintu kimaze kuba umuco, aho abasirikare ba M23 AFC bamaze kumenyerana n'abaturage kandi mu buryo bwiza kandi mu buryo bwose busobanutse bwana Minister. Yes, urakoze cyane. Uwo muganda wabaye no mu bice bya za Rubero, hara muri za Bicumbi ndetse na za Kirumba, ndumva bakoze naho umuganda. Reka tugushimire cyane, turaza kugaruka n'ubundi dusesengura CCLF imyanzuro ya Rwanda nyuma yuko ndebye itangazo ya Patrick Muyaya imbere ya televiziyo ndetse cyangwa kiganagiranye n'abanyamakuru n'imbere y'umuvugizi wa FARDC uriya ni General Kenge. Turaza kumva ese turasaba noneho abantu babasesenguze ba mucyo barahari bangabo muze kutubwira